gute rero umuntu wavukanye albinism yakwirinda ni gute yabana n'iki kibazo neza kandi akabaho igihe kirekire ntago bikomeye cyane ingofero naje nyifite kugira ngo nitujya kudodesha tuzakoresha ingofero zimeze gutya kuko ubwirinzi bw'ubukana bw'izuba nicyo cyonyine kinyine ni mukeneye gukora umunsi ku munsi icyo ni icya mbere umuntu akivuka ubu bumuga babufite ntabwo ari ikintu kiza hanyuma ntabwo ari ibintu turenga ntabwo ari amarozi si bya bitekerezo byose hoya umuntu nuko yaremwe ntabwo yabihisemo ariko nuko byagenze iyo bimaze kugenda gutyo rero nk'imfura dushaka ibisubizo ibisubizo bya mbere rero kuko umuntu ufite albinisme afite amahirwe yo kubaho imyaka yose yateganijwe kundi muntu wese iyo uvutse ufite albinisme ukajya kuzuba umubiri ntago ufite ubwirinzi karemano bwo kwirinda ubukana bw'izuba muri make hari umusemburo mutavubura utuma mwirinda ubukana bw'izuba uwo musemburo rwo utaremwe ntago uraboneka ku isoko imyambarire ni uburyo bwa mbere mugomba guha agaciro izuba rifite ubukana guhera saa kumi n'ebyiri rikirasa kugera saa kumi n'ebyiri rya nijoro ntabyo kuvuga ngo ubu ni saa kumi nagenda uko nigishakiye hoya ntabwo ibyo bizafasha mbese amasaha cumi n'abiri y'umunsi muri afurika aho izuba rirasa kare rikarenga kare mwambare mwikwize guhera mu mutwe amaso uruhu rwose mbese muri make imyenda iba amaboko maremare amapantaro amajipo kuko iyo bitagenze gutyo harangira umuntu arwaye za kanseri uruhare rwa buri umwe wese ari ufite iki kibazo n'utagifite twese hamwe tujyanemo tuvuge ngo uyu muntu yaremwe neza yaremanywe ikibazo afite uburenganzira bwo kubaho tumukorere ubuvugizi advocacy ku buryo amahirwe yose y'ubwirinzi ayabona ku ishuri ntabwo agomba koherezwa gukina hanze nk'undi muntu wese udafite ikibazo muri make agabanyirizwe ibyago by'izuba ryinshi niba ari umukozi byaba byiza akoreye mu nzu aho bishoboka amaso nayo ubu bumuga bwawe yagezeho bityo umwana akivuka ni byiza ko ahabwa amahirwe yo kubona umuganga uvura amaso kugira ngo arebe ubushobozi bw'imboni ziwe iyo bidashobotse ko byikora agahabwa amarinete imyaka ijana mwayigeraho